mwe bakurikiye mr joinda mumeze mute nk'uko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu reka tunyarukire mu mbibi z'iyo haku ya kongo ndetse tukaba turi bwibande no mu gihugu cya uganda tanzania ndetse no mu gihugu cy' cha, cha afurika y'epfo gisanzwe ciyobowe na ramafoza uyu muperezida afite imbaraga zingana iki afite ububasha abungana iki urabona nta kindi usabwa usibye kuba wakora sabone cyangwa se sabusikure burayike shayire komenti utibajya gukanda kuri ka kazogera ntabwo duhari kubw'imbaraga zacu duhari kubw'imbaraga zanyu mudushaka mwaduhamagara kuri zeru karindwi umunani icyenda umunani kane kane mirongo ine gatandatu iyo ni nimero y'akazi kuba watwandikira kuri wa whatsap ntabwo wayihamagara bikunde hariho kode ariko kuba watwandikira kuri whatsapp duhitana tugusubiza cyangwa se ukaba watwandikira kuri email cyangwa se no kuri instagram kuri insitagaramu ni misita joyinda cyangwa se kuri Twitter nawo ni misita joyinda ndetse no ku rubuga rwa fesibuke nawo ni misita joyinda aka ni akari gaciyemo cyaka kugira ngo mbanze namamaze ibikorwa byanjye ndetse n'ufite agaciro abashe kuba supportinga mr joyinda TV reka tubashe kubabwira ko iyo hakujya mu gihugu cyaramafuza uyu ni perezida w'afurika y'epfo ubwo yaramaze amaze iminsi yohereza ingabo mu gihugu cya congo kugira ngo zibashe kuba zafasha perezida giseka giciro mbatiwane felice uyu nguyu akaba ari umuperezida ugiye kuyobora manda ya kabiri ndetse akaba yarayitangiye ariko mu kuyitangira abaturage baba bakaba batarigeze bamwishimira n'umunsi sino umwe bitewe n'uko impunzi zimwe na zimwe zagiye ziri mu kazi kava mu byabo ndetse bamwe bakagenda e mu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda ikubitwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ngenda nakubwiye ko nimba ushaka kugira ngo ubashe kuba wankurikira unyihanganire kuba ari ngewe ugiye kukugezaho ikiganiro ngenyine kubw'impamvu z'undi munyamakuru twari dusanzwe tugirana akaba yabashije kuba yahura n'ikibazo gikomeye cyane ni wifuje ko kuba nabagezaho amakuru meza cyane ashyushye muri iki muri iki gihe rero mu gihugu cya congo ubu nakubwira ko ari kurya umugabo wa gasi bundi ndetse bikaba bimaze kuba akasamutwe cyangwa se agaterera nzamba iyi migani ni nta kindi nyivugiye kugeza kuri izi sahamajoro wiri ngoma ubwo yayoboraga igikonje cyangwa se ibatayo nibwo imaze kuba yakubitwa muri mweso ndetse na kirori rwe mu makumyabiri na gatatu kugeza kuri uyu munsi imaze kugenda irakubitwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ni ibintu bibabaje cyane njye kuruhare irwanjye ngena shyigikira e mu makumyabiri na gatatu yuko niyo iri kurwanirira ukuri ariko ubu kugeza kuri izi saha niyo iri gukubitwa mu buryo butari bwiza cyane reka tubashe kuba twabasengera aha ndetse kugeza kuri izi saha data wa twese data ushobora byose usanzwe utabara ikiremwa muntu cyawe basha kuba wagira icyo ukora ndetse ugaragaze amateka akomeye cyane nabwo twakomeza kuvuga bino tutabanije kubagezaho amakuru meza cyane yizewe aho makumyabiri na harimo majoro wiringoma ndetse na Sultan makenga ndetse na Castro bahate yabanga bakaba ari abantu bakomeye cyane ndetse bakaba bakomeje kugenda bagerageza kuba bakora impinduka zikomeye cyane kirorirwe mweso ndetse naza kamanyoro hano nahoari kugenda havugwa ibintu bitari byiza cyane reka tubashe kubabwira ubukene buri kugenda buvugiriza ubuhuha cyane cyane muri, uh, muri za bunagana bunagana amashiringi akomeje kugenda azamurwa ndetse aheshwa agaciro gakomeye cyane ubwo ndavuga amashiringi y'amayuganda ubwo uh, uh, general muhozi general muhozi akomeje kugenda avuga amagambo kakayi avuga ko agiye kuzafasha ee mu makumyabiri na gatatu yuko ariyo iri mu karengane yowelimu7 uyu perezida wa uganda we abivuga wiki ese yaba yareretse agasuzuguro kuri iramafoza mu buhe buryo ubwo mu misi iri imbere yaramafoza yabashije kuba yagera mu gihugu cya uganda kugira ngo abashe kuba yajya kuganira n'ibyerekeye n'umutekano wo mu gihugu cya kongo perezida yowelimu7 akanga kumwakira ndetse bikaza ku vuga ko byanze bikunze ngo yaje kwakirwa n'umuhungu we ni ibintu biteye agahinda kumva ko umuntu mwamuhuje akazi ariko akabasha kugusuzuguza ijisho mu buryo butari bwiza cyane e mu makumyabiri na gatatu iryo jambo uzi icyo rishatse kuvuga iri ngiri ntabwo ariyo ryakomeje kugenda ryitwa ahubwo mbere bitwaga irindi zina gusa ntabwo turarishakira ubusesenguzi bwaryo tubashe kuba twabibabwira ndetse aha kugeza kuri izi saha reka tubashe kubabwira ko ibintu bikomeje kugenda biba agaterera agatereranzamba nawe nakubwiye ko nta kindi usabwa kugira ngo ubashe kuba umukunzi wa minisita joyin doti vi ubasha gukora sabonet cyangwa se sabusitireyi burakeshikari habomesiti ayawusiti bajya gukanda kuri ka kugira ngo tubashe kugenda na cano kwa cano mu bindi tugiye kubageza kugeza kuri izi saha niuko mu gace ka mweso aya masaha akomeje kugenda ab' ikibazo gikomeye cyane ariko mu kuba ari ikibazo gikomeye cyane mu basesenguzi cyangwa se mu badipuromasi bagsanzwe uh, berekeza mu bintu bya politike bavuga ko emu makumyabiri na gatatu iri kurwanirira ukuri kurusha uko perezida gisekedicirombo ari kurwanirira mu makosa gusa uh, umuntu 'umukuru w'igihugu akomeje kugenda ashyigikirwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi uh, duhereye nko kuri tanzania ndetse Afrika y'epfo ndetse ingabo za east africa community izingizi uh, zikaba ziri kukora amateka amabi ingabo za rijonifos izingizi niingabo ziri kugenda zituka mu gihugu uh, cya burundi igihugu cya burundi iyo turi kugenda tuvuga abakuruna abakuruna n'abasirikare baba bakiri batoya bari kugenda binjiramo bagakora amateka ndenga ndengakamere ariko nabo bari kugenda bicwa buri saa n'umunani mu gihugu cya kongo ubwo za mweso mu minsi ye tariki cumi n'eshanu z'ukwa munani habashije kuba hapfa abasirikare basaga muri magana abiri abangaba b’i burundi hari harimo n'abakuruna abakuruna na bo ko ko ari abasirikare bashyashya bari kugenda binjiramo ndetse tutibagiwe n'igihugu cya kongo nabo ko bari kugenda binjizamo abakuruna benshi cyane perezida gisekredi cirombo no umugabo ki ese afite budahangarwa buhagaze bute kugira ngo abashe kuba yazambaguza igihugu cya kongo gisanzwe gikubye igihugu cy'u rwanda hafi inchuro mirongo itanu ese amajyaruguru ya kivu muri congo yo ahagaze gute ese apima ubuso iki ubundi tugereranyije mu majyaruguru ya kivu ya ruguru ubwo ndavuga muri congo iyi ntara ni uko ikubye u rwanda inshuro eshatu ariko e mu makumyabiri na gatatu ikaba imaze gufata bibiri ibya gatatu ubwo rukumva ko yasigaye kimwe cya gatatu kugira ngo amajyaruguru yose abashe kuba yajya mu maboko ya e mu makumyabiri na gatatu ahasigaye ubundi ikabasha kuba yerekeza mu majyepfo ya kivu ya ruguru muri congo nayo ikubye u rwanda inshuro eshatu ubwo zose bamwe ni inshuro esheshatu amajyaruguru n'amajyepfo ya kivu yo muri kongo uri kumva yuko rero igihugu cy'u rwanda ko ari igihugu gitoya cyane mwokabyaramwe igihugu cy'u rwanda gisanzwe gifite umutekano usesuye bwizera kuko nta muntu wabasha kuza abasha kuwuhungabanya mu buryo bunyuranyije n'amategeko ni ijambo rikomeye cyane ryaje kuvugwa na salimiya uyu nguyu perezida wa tanzania ubwo mu minsi iri imbere bari bamufitiye selive confidence ndetse ku ngabo ze zikomeye cyane bari basanzwe bari kuvuga ko byanze bikunze kubona iziramuka zigiye ku butaka bwa kongo zizakora impinduka zikomeye cyane